Data Chriss Eazy, dusubiza amaso inyuma gatoya, umaze kugafata birenze. Ngaho reba faster million views. Ngaho reba bus sorry million views. Edeni million views. None hinana yo. Nama miliyoni arenze. None se wagira ubundi ngo wahaye Imana ruswa. Ariko ibyo byose ubibonye kuri iki. Yego rat kuba ugitekereza Imana urarenze ariko garutse inyuma gatoya hari indirimbo wasohoye wowe na Bwiza bita sinema ariko buriye nta kantu kari hagati yawe nawe bunda bahanzi nago mujya mwemera turabaza none se ko mfite skin shot ya message wamwohereje ivuga ngo Iyo ngiyo ni yambe kanze nkwereke indi waravuze ngo baby ni ngosa oya ntukajye unyanga umva ye uzajya uhora ukora amakosa bakureke sibyo yego yangize nk'umusazi ubwo junior giti abizi ko wabaye umusazi ahubwo reka mureke ugendere utanyanduza ibisazi byawe Chriss Eazy maze ko umusazi ni cyo ubwira Bwiza ubwo se sugiye kumuha udukinisho tw'abana ibyo bintu bitekerezeho neza kuko Bwiza ni umuntu mukuru akunda amagambo meza Action. Umva ye uzajya uhora ukora amakosa bakureke sibyo Action. Iyo ngiyo ni yambe reka nze nkwereke indi waravuze ngo